Kugira inama, uri mukuru we, gerageza, niba gerageza kukumvira. Urabizi ndakubaha. Rero icyaba cyiza kurutaho, mugira inama. Jessica arasinda? Ese ajya mu bandi bagabo? Ese nta kugira isuku, nta gutekera, nta gufurira umwenda, nta kubaha? Ndashaka musuke hasi, musase inzobe, umbwize ukuri. Ibyo byose umbajije arabikora. Eh? Ibyo byose umbajije arabikora. Jessica, Jessica, ngwino hano. Oya, ntabwo ari ukukujijisha. Iyi nywera amazi, ibindi byose urabimbwira wahaye amazi. Okay, nta kibazo. Sawa. Shira, uzi n'ibindi bisigaye bimbaho? Uzi ko umutima wanjye usigaye uterera mu izina ryawe? Uba uri uvuga izina ryawe, inyuguti z'izina ryawe. D B R. Ni gutya nyine: T B R. Reka. T B. Ariko njya mba mbona uri uri kumbeshya kandi wasanga ufite abandi bakobwa. Shira, ntabwo njya mbeshya, mba numva byibuze kika tugiye ahantu tukiberayo njyewe nawe ku kirwa cyacu cya twenyine, nkajya mpora nkwirebera gusa. Kundeba gusa? Mva Yesu we, biba bihagije. Zandeba, sibyo? Zandeba igihe cyose. Ya chérie, gusa n'amasaha arageze, urabona nataha. Yambashe bake. Sibyo, ndagisha ahubwo umerekeza, sibyo? Ya. Chérie, ubundi uri uwa mbere ukanikurikira. Sha, aho hantu nyine ni sawa, tubone uhagera. Wowe uyagenda. Ntubizi se? Ameze gute? Ntabwo nagusaba. Harimo ya matara njya mbona muri filime amurika. Ubwo warebye filime nyinshi, ntabwo ubizi. Amwe amurika kakahava abantu bari Koga se? Umva, Ukunda koga se? Uya, ariko koga njya majya. Narahagiye kenshi nyinshi. Ahubwo ahantu nabonye baba bahuriye, baba bari kubyina. Amatara ameze gutya, niho hambere nshaka kujya. Kubyina bajyayo nijoro, mbese nijoro bizagukundira. Nijoro gusa si burya ku manywa ntabwo bajyayo? Oya, ku manywa ntabwo bikunda. Ok, ntacyo, tuzasubire koga. Okay, ako kantu. Urabizi se cyangwa woga nk'ibuye? Ndi metere. Umva, ntacyo, ako umva ngukesheje amasaha nyine. Amasaha nanjye nyuma ngiye gukora, amasaha nagiye kuri gahunda, mama asigaye ambwira ngo mbohe n'imitako imwe ya kera. Ibi bintu bizarangira Ngiye kuboha. ryari? Ngo ngiye kuboha, tuzabona n'ikindi gihe. Ya, nta kundi. Ubwo nyine buriya. gahunda ni kuwa gatanu. Ya. Ngwino ngurenze irembo, ariko noneho kiriya nacyo ubanza kiri bufotore. Rero buriya turasanga yategeye ku muryango. Tebuka, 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 tebuka. Wowe se bite? Sha, ni byiza. Ariko iwanyu ni hehe? Hehe cyane, nko muri metero 100 ntabwo wahamenya. Metero zingahe? 100. Ushatse kuvuga iki? Ni kure nyine. Ubwo metero 100 ni ahantu kureze? Aya, ngo witwa nde? Kwa Kadete. Bakadete. None ubwo se ubwo ubona amaherezo bizaba? Ariko nkubwire, ariko uriya mukobwa mu bantu, uriya mukobwa mawe, bya bintu utazamera nkawe, ubona ko yirirwa ku bintu bya WhatsApp, WhatsAppinga n'abantu, urumva? Nabonye ari wowe se uhora umutesha umutwe. Reka da, mama, murinda ibi byonnyi, ibi bintu by'imisore bikatakatara muri ka abantu b'i Kigali babikifata. Wabaye umufuhira ahubwo. None napfuye se? Urumva byose biri mu kazi kanyu. Ndetse niwe mukunzi utuzaniye mukuru. Atwaye. Nzaba ndeba ko n'uwo so uvugira azabishima. Aziteza bizo n'iki se? Usabaye iki? Urase ni umugabo kari agasugabo. Umva witonde. Numva ni sugabo rwose, uransebeje. Witonde. Umukobwa nkawe hakurya ujya wireba. Noneho Yesu we, ninjiye Mana nyagasani, ngira ngo uragakikiye do. None se chérie, reka mubwire Debo na papa namwemera ari we uvugira. Azabuzwa n'iki? Atwaye iki? Tureke mama ngo niwe nyandarweme muri runo rugo, wenda azavuga ati ntibagiye kunyica. Reka nzarebe ko papa azavuga ati yego. Ubaye iki? Uko mutaramukanyije se? Noneho ubaye mwiza se? Ubundi se nsanzwe ndi mubi? Ubusanzwe mugize gute? Ubundi nsanzwe ndi mubi. Wabimenya se? Oya rwose bana ba, ndabita abana kuko mungana n'abanjye, ariko uyu muramu wanjye, uyu ni murumuna wanjye. Gusa mwicyocyorana, iki ntabwo aricyo cyarangiza ikibazo. Ndashaka buri muntu asasa inzobe, avugisha ukuri, hanyuma ibintu birangire neza, asubire mu rugo. Ntubyemera se ko agaruka iwawe? Ahubwo nje kumujyana ntabwo musiga. Jessica, ntubyemera gusubira mu rugo rwawe? Njye ntabwo nasubirayo. Ndashaka rero musasa inzobe, muvugisha ukuri ikibazo gihari. Aho Jessica wagiye ngaho navuga icyamuzo. Ni iki gituma udashaka kuba mu rugo rwawe? Jessica, sasa inzobe, turi abavandimwe, ndi umuvandimwe, ndi mukuru wawe, uriya ni umugabo wawe, kandi umugabo wawe ni umuntu ukomeye kuri wowe. Sasa inzobe, uvugisha ukuri. Nese ufura umugore, ufuhira umukobwa wa mabuja, wowe uri umukozi? Uracyari umwana sha, ntabwo bizi. Icyo na wowe itonde, nturi kuza ariko nawe uri mu ngendo, ariko nkubwire ugomba gukora wowe waguye abahungu b'i Kigali, ubuntu bw'ubusore bugushukisha ibintu by'amabombo, urumva biba bintu uvuga uti wapi mu rugo biba bihari. Nanjye uza ngo igiceri mba nabwavuye buriya babaye ibyo ngabo. Wowe ubona usheri w'umwana wa mabuja ugatangira umutesha umutwe. Abasore ni babi, bari abasore bazamuha ibikoroto ugasanga bivuyemo ibintu, usanga ejo bundi ibintu yarabyibushye. Babimufuhira ahubwo. Ahubwo ndafure, upfuha gusa se. Ese uzafuhira umwana wa mabuja, ufuhire na mabuja? Mabuja kaba yampembye neza. Ngo agasozi umwe cyangwa urarindira. Reka sha nahaze. Noneho nahaze. Bamwe yogati abana mu bakire we. Iyi ni nkanywa ntusabe, dore mbajyanye ko naza nazazana ka. Ucure mabuja yazi gute? Sinshobora. Nawe sinshobora. Jye ndateka, jye natekeye meya, urumva? Ndijefu ikiko nangagiye. Ushaka ndabimuha, ushaka bimwima, ni ibyo nshaka nababike cyangwa byinshi byose babiri hano. Niyo mpamvu wishimye ko yatetse inyama. Ba rwose. Ahubwo ndabona ari hatari. Ubushize se wamenye amazi mabuja. Jya unzanire magi mu gikari hariya mu kabati uzane hano. Ibintu wigize aho ngaho. Mwana nawe asanga ari intelligence banyoherereje, azongera kujabura ndeba azasura mu butasinda numva nabo yaba ari ibibazo. Byaruvaga karame karame je nahebe abakarega akaba ari iryamuje bamwe kugira ngo nkomeze nabire mpamagare kuya mu byumbi akaze mba nakoropye nkagira ne. Urabona basa neza. Urabona ngiye gukoropa ari byo bintu nkubajije. Ndakoropa nkakumba n'inzu kusa cyo utabona. Ariko umva uyikombesha se umunwa. Reka tubireke ibyawe ndabizi. Reka nkubwire. Yego. Urumva? Ndashaka kugutuma. Kundi maye. Ndashaka kujya kungurira inyama. Wala. Ubwo ni ibiro 2 by'iroti. Ariko iyo bavuze inyama uraseka ugasamara. Bitamwenyura nyine. Gusa urazikunda cyane. Uranzanira ibiro 2 by'iroti. Naracitse umushogoro. Urumva? Yego. Uragenda ubundi urambipa ndakohereza amafaranga kuri telefone, nta mafaranga mfite mu ntoki. Amaroti yonyine? Yonyine. Ni iki kindi gikenewe? Kuriya mabuja baba bajya n'utunyama two mu nda, umwijima, bana two ni twiza. Amaroti buri kanya, si ubwo amaroti buri kanya. Ariko si wowe reka nkubaze, ubundi zo mu nda nizo ukunda? Nyine ariko nazo ziba ari nziza, inyama zo mu nda. Nyine ukunda igenda ugura akanusu k'izo mu nda kawe. Akanusu voilà. Ndakuzi iyo ntaguze akanusu. Ye, genda ukagura ariko kabisa ngenda ndashaka amaroti. Amaroti. Ni iki kindi si ubwo kindi? Ikindi se ahubwo harabura isalisa, tungurusumu, wowe uragenda ukore totari umbwire amafaranga akenewe ndayakoherereza. Yego. Uri kuri YouTube. Ninzu uranyereka nanjye. Mwereka ari iki ariko ko wigira n'umugabo nzayigura. Uzayigura ariko se uzaba waguze cyangwa ushaka ko nkuha raporo z'ibyo nzakora umwaka. Zarayibonye. Cyo kwa intego nicyo kintu. Ubwo ni inyama ibiro 2 n'inusu yo mu nda. Ibiro 2 n'inusu yo mu nda. Voilà. Kubita ipfu. Ibwiriza kurira se. Shasi wagiye ushyiramo n'imiyaga koko. Buriya ni umusore. None se ni iki? Nese uriya ni umukobwa. Njye ariko ni umuhanzi. Yaba ari umuhanzi. Yego bana azajya no kuririmbira. Cyane. Oh my God, uransebeje. Usebya si iki, uriya si umuhungu nk'abandi. Kuri Imana uransebeje. Ubwo se uriya yataniye nk'andi wawe. Yewe, Debo, ntugakompara abantu babiri. Wowe wari wabona umuntu uhagarara yicaye n'umuntu uhagarara yemye. Ubwo se abantu si batandukanye. Njye afite ibiro bingahe buriya? Basi yareka kugira ibiro. Ntari basi akigira hejuru. Ariko reka mbabwize ukuri, urabizi uri mukuru wanjye, wenda wavuye mu rugo nkiri mutoya, hari byinshi waba uzi nyuma yaho ko wagiye uza uburyo nakwakiragamo. Ntago isuku ntago yananiye, guteka ndabizi, kumwitaho mwitaho, ntago nsinda sinjya mu kabari, nta kintu na kimwe nishinja. Urabizi ko kuva navuga ikintu cyitwa inzoga cyarananiye, ariko se nturi mukuru wanjye. Ubu se ahanga aya ni amabara nigeze mvukana amabara, aya ni amabara navukanye amabara uko mubizi. Ubu se araza kwigira mwiza ngo nintahe ntago nasubirayo, sinasubirayo. Babivuze ukuri koko umugabo n'umwana wundi, ngewe ntago nasubirayo kirazira. Oya Jessica, ibyo ngibyo ni uburakari, ariko gerageza guca make nkumve nawe mwumve mbunge, hanyuma usubire mu rugo rwawe. Erega mwana wanjye, murumuna wanjye gusenya kubikinisha. Nta kibazo nyine, buri wese afite akadefu. Yego ko direde basi uzambwira zikuriho. Kandi arizo nkunda. Nizo nkunda. Ese ni wowe? Cyane. Ni wowe? Yego mama. Ndikumva ntebe isoni nawe. Ariko hari uko ntihanganye, sinagiye mbabwira inshuro nyinshi, nkababwira inshuro nyinshi, nkakubwira ukambwira uti ihangane ihangane mwana wa mama, gusenya ni bibi, gusenya ni bibi nuko zubakwa. Ariko aho bigeze ndarambiwe, ndarushye, ndarambiwe. Urambiwe n'iki? Urambiwe n'umugabo? Inkoni za buri munsi, inzara yenda kunyica, gutaha ndetse no kudataha byose ni kimwe. Nge ntabwo nagaruka, naje nshaka umugabo wo kunyunganira. Hanyuma rero nkeneye kumva uruhande rwawe. Jessica. Karame. Simaha inkoni za buri munsi, wari wabona abagore bakubitwa? Ushaka ni icyo ushaka se? Ni ushaka kubaho nk'abanyaburayi, kurya ibiryo byo mu bikombe gusa? Nicyo ushaka? Ibyo byose nabishobora, ariko warabwiwe, waraburaye, niki kintu wamburanye, niki wabuze? Ushaka kubaho nk'abazungu. Uraza dutahe cyangwa nabuze. Ibintu ni bibiri, uraza nuze. Iwe, sibwo nta soni ufite. Ziki se? Uriya ni umusore nk'abandi, yakubaka urugo nk'abandi. Ndacyitekereza. Rega nasanze yahwereye, buriya nagushyiremo imiyaga. Ahwera? Ko nzi ko uri umuvandimwe None wanjye. se atahwera ntabwo ari kumwe na Nashyizemo imiyaga, ubundi nari gufata gutya direde ku buryo nakugera nari kumugeza inyuma Iyo y'igipangu havuyemo nka direde Iyo eshanu. wibeshye. Ukinisha ibindi. Jya mwihangana, mujye muhurira hanze rero. Uriya- Cyangwa nubona ari Kubera umusore iki? muzima ugiye kuza Kubera iki? gusura, aze yicara. Kubera Se nka iki? papa yinjiye agasaba kariya kabwa Akaza akamubona. kagasugabo mu ntebe ze. Si chéri wanjye. Sha, ntabwo azagukundira Debo, kandi inama nkugiriye, ndakuruta, ntabwo azagukundira pe. Wari wambwiye ko asinda. Noneho yasinze inzara, aba yasinze inzara uko mbibona. Ariko se umuntu asinda atagiye mu kabari? Njyewe nari najya mu kabari, nzi uko akabari gasa, ku buryo uvuga ko mba Nko mu murenge uba nasinze. wasinze. Ntacyo. Uba wasinze umurego. Nta kibazo, niba ari umurengwe ugenda, uzagenda ushaka abasindishwa na byeri na mitsingi n'iki. Njyewe ntabwo ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Genda ushaka abo ngabo ba mitsingi, nzajya nsindwa n'uwo Jessica, murengwe umva wanjye. n'umubwire, sinisubiraho, ndabikubwiye, ufunge cyangwa urureke, nanjye ndagiye. Kandi umwanzuro mfashe njyewe nawufashe, ndikubwira imbere yawe aha. Naje n'undi si mu rukiko, noneho unabimenye neza, ntabwo naje kuburana, njye naje gucyura umugore wanjye. Naramukoye tujya gusezerana, twavuganye ibyiza n'ibibi ko tuzabibanaho. Reka nkubwize ukuri, uriya niwe nshaka. Iwe rega uri no Niwe umutima kubishimangira. wanjye ukeneye. Yego mama. Ibyo abantu byo kuvuga ngo Bivuga undeba se? Ibyo nicyo namukundiye. Bivuga undeba, wamukundiye iki? Direde? Nicyo namukundiye. Direde ubu kuri Icyo wowe Kuba asa utekereza, nk'inkono. icyo utekereza Kuba afite amenyo yavuyemo, ubwo se wamukundiye iki? Wenda afite impamvu Kuko afite amaso nk'ay'Abashinwa, ntareba rimeze ngo sundi bari kumpamagara mbaza. Wenda yakunyuze. Ndaje nteguke. Karame Fani. Sha, mwaranyanze ni ukuri, muri abana babi kandi ntabwo ari byiza. Muzangira he? Cyangwa nanjye mbari muvinge mu nshuti zanjye. Sha, meze bon. Reka da. Okay, naribi, ndaza mu kanya, hari utuntu nari ndi gukora mu rugo, nari ndi kuganira n'umuvandimwe. Sawa, ariko nsange nyine namwe hari ikintu kiri aho ngaho, bya bindi byanyu byo kuza ko nza kubasura nkataha nshonje, ntabwo bivamo. Ushaka icyo kunywa, icyo kurya byo nariye. Sawa. Ndashaka unshakire undi munsi, uwo usibye uwumbwiye, nzabwira abavandimwe bazaze tubunge. Ubu ni iby'uburakari, njye mbona n'ibyo byose, ibyo umbwiye n'ibyo ambwiye, nta na kimwe nabonye mpaye agaciro cyane. Agaciro ngaha mwebwe, agaciro ngaha urugo rwanyu, uburyo murwubaka, kandi kubaka ni byiza, kuba mwakomeza kuba umuryango ni byiza. Ubwo rero nk'umunsi uzabonekeraho mbashe kubwira abandi bavandimwe, twumve ibyanyu, tubunge. Ndi kumwe nawe, ikindi kintu nshaka kuvugana nawe. Nizere ko ibyo navuze wabyumvishe. Bya n'icyo uzi ni ugusebanya gusa. Ushinze uwo nzanaho tumye mvana muri modu nziza nari ndiho. Ikibazo z'abakobwa baragwira, buriya bazabona umugabo. Umwanya wo kuza naje nagiye, ejo nagarutse, naje nagiye, nagize umwanya wo gutereta ndambagiza, ibyo ngibyo umwanya waragiye, ibyo byarahise. Ubu se nabwo ndimo ndatereta umugore, naramukoye. Ibindi rero sinumva ibyo ari byo. Naramukoye, tujyana mu rukiko, arasinya, yemera kuza kubana nanjye. Ibindi rero ngewe sinza gusaba urukiko. Niba ari divorce ashaka, nambwire tujye gusaba gatanya wowe. Naho kuza kwinginga, sinongera kwinginga kuko ninginze neza. Bye kandi. Ngaho rero. Sawa, umusezerero. Ngaho rero ugenda amahoro mama.